abaturage bavuga ko ari gake wabona umwangavu watanze amakuru y'uwamuteye inda ngo asigara amahoro. Mu ngero batanga bavuga ko iyo uriya mugabo ukekwaho icyaha cyo gusambanya umwana amaze gutabwa muri yombi, ngo umuryango utangira kureba nabo umuryango w'umukobwa n'uw'umukobwa nawo bikaba uko, bose bakareba na ingwe. Ariko kandi ngo ikibazo gikomeye kiba kiri kuri nyiri guterwa inda ushinjwa ubugome. Umukobwa bamucungira umutekano abaho nabi, umukobwa abaho nabi, abaho nabi cyane bikomeye ndetse aragati y'umuryango naho hanyura aha mu baturanyi yaba ni wabo ntago bamerewe neza mu byukuri ntago abana neza. Urumva umuryango wateye inda n'uwaterewe inda ntago babanye neza bitewe n'iki? Nuko umuryango waterewe inda ugira ni ukuvuga ngo ugira navuga nk'uburakari kuba ati bari badukoreye ubugome badufungishiriza umwana ugurumva ntago babanye neza. Ariko wareba nawe ndi batereye inda kavuga ati se kuki yadutereye inda, ati reka tumufungishe nawe navuga ngo agire ubwo babanye nabi uko muri make umwe arabukari gereza nimbi umwe aravuga ati wamfungishije umwana ugasanga ni ibibazo bikomeye cyane. Aba baturage basaba ko mu gihe umwana w'umukobwa atanze amakuru nk'ayo inzego bireba zajya zikomeza kumukurikirana zikamenya uko abayeho na nyuma yo gutanga ayo makuru, ngo aho kumera nk'izibabajwe no kwibonera ayo makuru gusa ubundi zikamuterera iyo. Imiryango itari ya leta nayo ikurikirana cyane cyane ibijyanye n'ubuzima bw'abaturage by'umwihariko abagore, nayo ishimangira ko kuko ikibazo gihari kandi gihangayikishije, ariko igasanga abaturage badakwiye gukomeza gutegereza inzego zo hejuru ngo ahubwo nabo ubwabo baba ijisho ry'aba bana hagira uhura n'ikibazo nk'iki bakabimenyesha. Uyundetera Fodisi Kagaba, umuyobozi muri HDI. Ibyo protection n'ubundi buryo wabirebamo, ariko dukeneye no kugisha imiryango kwitagombye guhakato umuntu watanze ikirego. Kutanga kugaragaza uwakoreye nabi cyangwa uhoteye umwana ubundi zagombye kuba inshingano zacu twese, ntabwo umuryango wagombye. Ariko biracyari ibibazo turabizi, niyo mpamvu tugomba kwigisha ababyeyi tukigisha umuryango nyarwanda kuba ibibazo nk'ibyo byajya bivugwaho. Minisiteri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango mije profe ivuga ko mu mwaka ushize wa 2020 abana 19,800 n'umwe ari bo batewe inda, ni mu gihe gushakisha abagabo bazi bateye nabo bikomeje gukorwa. Nubwo mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha mu Rwanda harimo itegeko riteganya ibihano ku muntu wahamwe n'icyaha cyo gusambanya umwana, ariko bamwe mu bakurikirana ibijyanye no guhashya inda ziterwa abangavu basaba ko mu rwego rwo guca iki cyaha ngo hari ingingo zakongerwamo ku buryo n'uwahohoteye watanze amakuru kuri iki cyaha nawe yajya bikurikiranwaho.